Bavandimwe muri Kristo Yesu, shimishijwe kubakangura kwitabira igikorwa gikomeye cya Rwanda Shima Imana. Rwanda Shima Imana muri uyu mwaka izabera mu matorero, aho abantu basanzwe basengera. Kubasenga ku munsi w'isabato bizaba kuri wa gatandatu tariki 30 y'ukwezi kwa Kanama. Bizabera ahantu hose hakwegereye mu rusengero rw'abasenga ku wa gatandatu. Kubasenga ku cyumweru ni ku itariki 31 y'uku kwezi kwa Kanama, ikazabera ahakwegereye mu rusengero rwawe cyangwa urusengero rukwegereye. Ndagushishikariza kuzayitabira ndetse no gutumira abantu. Ni igihe cyiza cyo gushima Imana, ni igihe cyiza cyo kwifatanya nk'abanyarwanda tugashima Imana ku mirimo ikomeye Imana yakoze no ku rwego igejejeho igihugu cyacu nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Dufite impamvu zo gushima, dufite impamvu zo gutumira n'abandi kuza gushima. Imana ibahe umugisha.